mu rwanda nubwo bisa nkaho ari amakuru ababaje ariko turayazanye kugira ngo nayo muyamenye inkuru iramutse ivuga mu bitangazamakuru bitandukanye aba ari ibyandikira kuri murandasi ibinyamakuru nka radiyo na za televiziyo zo mu rwanda byose bizindutse bivuga inkuru yinjira mu mugongo uyu rw'umwe mu bayobozi bakomeye mu gihugu akaba yari na minisitiri cyangwa se yarigeze kuba minisitiri kuri ubu ngubu rero amakuru atugera akaba avuga ko amaze kwitaba imana ni nkuriya kababara ariko twifuriza umuryango mugari w'abanyarwanda ndetse n'umuryango w'iby'umwihariko komeza kwihangana kubwo kubura umuntu ukomeye kandi w'ingenzi mu muryango wakwibaza ninde cyangwa se yari mu ntoki nibyo tugiye kuganira muri aka kanya turebere hamwe amwe mu mateka ya muranze ndetse n'iby'uru rupfu rwe abenshi mwagiye mubumenya mu mirimo itandukanye turibuze kugenda tugarukaho ariko amazina ye yitwa profero lankwusi akaba yarigeze kuba minisitiri kuri ubu ngubu rero akaba yimaze kwitaba imana imana ni muhiruhuko ridashira kandi dukomeze kwifuriza umuryango we komeza kwihangana reka turebere hamwe iby’uru rupfu ndetse tuze no kurebera hamwe ibyaranze nyakwigendera mu buzima bwe yaba imirimo yakoze muri leta ndetse n'ibindi byinshi by'ingenzi ukeneye kumumenyaho poroferi rora wigeze kuba minisitiri w'itangazamakuru ndetse akaba n'umusenateri mu nteko ishinga amategeko y'u rwanda yitabye imana afite imyaka mirongo irindwi azize uburwayi inkuru y'urupfu rwa poroferi nkusi yemejwe n'umugore we wabwiye itangazamakuru ko byabaye saa munani z'ijoro kandi ngo yari arwaye niba utarakanda sabusurayibe banzuye kandi kugira ngo amakuru yose turage tukugezaho ujye ubasha kuyabona poroferi rura wavutse tariki ya makumyabiri werurwe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itanu yabaye umuyobozi yabaye mu buyobozi bukuru bwa leta mu myanya itandukanye kuko hagati y'umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo irindwi na gatandatu n'umwaka w'ibihumbi bibiri yari umwarimu muri kaminuza nkuru y'u rwanda yigisha ubuvanganzo n'indimi hagati y'umwaka wa bibiri n'umwaka wa bibiri na gatatu yari yari muri guverinoma nka minisitiri w'ububurambabarira yari muri guverinoma nka minisitiri w'ubutaka n'ibidukikije aho yavuye agirwa minisitiri w'itangazamakuru mu biro bya minisitiri w'intebe kugeza mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'umunani ikindi wamenya kuri nyakwigendera nkuko guhera mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icyenda kugera mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na rimwe yabaye umuyobozi ushinzwe amasomo mu ishuri rikuru ryigisha ubuhinzi uburezi n'ikoranabuhanga rya kibungo inateka aha ngaha niho yavuye yigisha cyangwa se aha niho yavuye yinjira mu nteko ishinga amategeko atorewe guhagararira amashuri makuru na za kaminuza muri sena umwanya yavuyemo manda y'irangi umwaka ushize yari umwe kandi mu bagize inama y'ubutegetsi y'ishuri rya riyevera hayisikuru amashuri abanza yayigiye mu karere ka huye ayisumbuye ayigira mu karere ka nyanza akomereza kaminuza muri kaminuza nkuru y'u rwanda aho yize ubuvanganzo nyakwigendera kandi ni umwe mu bantu bakundaga gutanga inyigisho ku mateka y'u rwanda ndetse agakangurira n'abantu kugira umuco wo kwandika no gusoma yari afite impamyabumenyi y'ikirenga mu buvanganzo ikindi wamenya ni uko ikindi wamenya ni uko porofeseri nk'usi mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu amaze gutira ibitabo mirongo icyenda na bibiri mu isomero rikuru ry'igihugu byanatumye icyo gihe ahembwa nk'umuntu watiye ibitabo byinshi mu mate nk'umwe watiye ibitabo byinshi mu myaka itatu nk'umwe mu watiye ibitabo byinshi mu myaka itatu yari mu myaka itatu ryari rimaze nyakwigendera ngibyo bimwe mu byamuranze mu buzima bwe dukomeza kumwifuriza kugira iruhuko ridashira twifuriza n'umuryango we gukomeza kwihangana ariko muri rusange cyo nakwibutsa ni uko inkuru nyamukuru twari tukuzaniye muri iki gitondo ariyo urupfu rwa porofeseri lauren nkusi wigeze kuba minisitiri aho nyine profeure rurangusi wanigeze kuba minisitiri w'itangazamakuru ndetse n'umusenateri mu nteko ishinga amategeko y'u rwanda yitabye imana afite imyaka mirongo irindwi asize uburwayi inkuru y’urupfu rupfu rwa profeure inkusi yemejwe n'umugore we watangaje ko byabaye saa munani z'ijoro kandi ngo akaba yari arwaye porofeseri rura twakwibutsa ko yavutse ku itariki makumyabiri werurwe umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itanu twakubwiye ko kandi yabaye umuyobozi mukuru cyangwa se yabaye mu buyobozi bukuru bwa leta mu myanya itandukanye kuko hagati y'umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo irindwi na gatandatu n'umwaka w'ibihumbi bibiri yari umwarimu muri kaminuza nkuru y'u rwanda yigisha buvanganzo n'indimi nawe hagati y'umwaka wa bibiri na bibiri na gatatu yari muri guverinoma nka minisitiri w'ubutaka ntibidukikije aho yavuye agirwa minisitiri w’itangazamakuru mu biro bya minisitiri w'intebe kugeza muri bibiri n'umunani guhera muri bibiri n'icyenda kugera muri bibiri na cumi na rimwe twakubwiye ko yabaye umuyobozi ushinzwe amasomo mu ishuri rikuru ryigisha ubuhinzi uburezi n'ikoranabuhanga rya kibungo inateka aho yavuye yinjira mu nteko ishinga amategeko atorewe atorewe guhagararira amashuri makuru na za kaminuza muri sena umwanya yavuyemo manda yirangiye umwaka ushize twakwibutsa ko kandi yari umwe kandi mu bagize inama y'ubutegetsi y'ishuri rya riviyera ishuri rya riviyera hayisikuru amashuri abanza twakubwiye ko yayigiye mu karere ka huye ayisumbuye ayigira mu karere ka nyanza akomereza muri kaminuza nkuru y'u rwanda aho yize ubuvanganzo ni umwe mu bantu bakundaga gutanga inyigisho ku mateka y'u rwanda ndetse agakangurira abantu kugira umuco wo kwandika no gusoma yari afite impamyabumenyi y'ikirenga mu buvanganzo twakubwiye ko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu yari amaze gutira ibitabo mirongo icyenda na bibiri mu isomero rikuru ry'igihugu byanatumye icyo gihe ahembwa nk'umuntu watiye ibitabo byinshi mu myaka itatu ryari rimaze nk'ayungukorero bimwe mu byaranze nyakwigendera byamaze gutangazwa ko yavuye mu mwuka w'abazima twitwize rakimana mu iruhuko ridashira kandi tunamwigiraho byinshi kugira ngo natwe igihe dusaba tutakiri ku isi bazagire ibyo batuvuga kandi ibyo bazatuvuga bizaba ari byiza n'ibizaba ari bibi kugushimira cyane kuba udahwema gukurikira ibiganiro bya isanzure TV amakuru atandukanye tukugeza aho aba ari kugenda avugwa mu gihugu ndetse no hanze yacyo aho tugenda tugukusanyiriza byinshi ubikeneye kumenya mbere y'uko undi wese abimenya ariko ibyo byose icyo usabwa nukubanza gukanda kugira ngo igihe cyose dushyizeho inkuru ujye ubasha guhita uyibona byihuse kandi kugeraho mbere yuko undi wese ayibona reka ngo ushimire cyane kandi mwifurize kugira ibihe byiza amahoro imigisha gukora cyane ndetse no guharanira kubw'ingenzi aribyo bibaranga mukomeze kugira ibihe byiza nicyo mbifuriza mwese mwese aho muri hirya no hino ku isi mu majyaruguru mu majyepfo mu burasirazuba no mu burengero bwayo mwese mukomeze kugira ibihe byiza mukurikiye isanzure TV umunsi mwiza ndetse mukomeze kugira ibihe byiza nshaho